ndashimira cyane shimira cyane inzego za leta zifite ubushake bigaragara mu buryo bwose bwo kuzanzamura no gushyigikira no guteza imbere no kongera kumvikanisha ireme ry'umuco nyarwanda. Uko umuntu yaba yitekereza ko akomeye uko ariko kose apfubye umuco ntibizakunda. Ntabwo ibyo ni agasuzuguro, kandi agasuzuguro tuzi kugakosora tukakerekeza aho gakomoka kagasubirayo. Ntabwo ushobora gusuzugura igihugu ngo usuzugure umuco wacyo ngo wibwire ko ufite umwanya muri sosiyete. Ntabwo ibyo rero bizashoboka. Hari ibaruwa yanditswe na n'urugaga ngirango rw'abashehe mu Rwanda bagerageza kudefanda ibyari byacicikanye ku mbuga nkoranyambaga z'umugabo umwe muri bo mugenzi wabo watesheje agaciro umugore. Ntabwo ndi burisome yose ariko ndasoma akantu gatoya cyane kari interesting. Ni hano mu Rwanda si jyewe ibintu mbaha si ibintu mpimba. Yavuze ngo igitabo gitagatifu cya Isilamu gikuyemo ubuvanganzo bw'ururimi rw'icyarabu, uburyo bwo kuzimiza no kugereranya ibintu kubera isano bifitanye. Umuntu muzima utekereza udafite ikibazo natekereza kuri aya magambo. Ni igitabo gitagatifu, ni ijambo rye ariko rikuyemo ubuvanganzo. Iyo tugeze mu buvanganzo tuba tugiye mu muco w'abantu. Hari amagambo yabo ni bo biyandikiye, urwandiko ruhari mwarubona rw'ururimi rw'icyarabu. Aho noneho twongeye kugera mu rurimi, ibintu bibiri, ubuvanganzo n'ururimi biba byamaze gukorifayinga 100% ko ari umuco. Nibyo umuntu ahora avuga abibwira ko tusenga imico, twirirwa mu isengamuco y'abandi bantu bakagira ngo wasaze cyangwa se hari icyo upfa nabo. Nitujya muri Bibiliya uzasanga naho ari nk'ibyo, ko buriya umuzi n'umwe n'amateka namwe ntacyo bitwaye. Tubisome, tubigendane, ibizima tubifate, ibitari ibizima twemere ko atari bizima, twe kubyeza kandi byirabura. Ariko noneho bye taking over bye gutwara umwanya w'ibyacu, kuko dufite ubuvanganzo, dufite n'ururimi. Niba Imana ishobora guhurira n'abantu mu buvanganzo n'ururimi by'umuco wabo, twebwe turaziriki. Nujya gusuzuma neza content n'amateka y'iryobokamana rihangana, usanga ryuzuye riri egoistic. Nibo bikunda kurusha abandi, nibo mana, nibo baduhuza n'Imana, nibo batuvugira, nibo bafata iby'Imana iri burye, ntubavuga, nibo bazi ubwenge bonyine, nibo bahishurirwa, nibo bafite ijambo rya nyuma ku kubaho kwawe, nibo bakubwira uwo uriwe n'ubuzabawe. Ibyo ntabwo ari byo. Uravuga ngo uriya ni umwana mu gakiza, ako gakiza nibo ba nyirako. Ntabwo dukeneye gukura muri ako gakiza n'ubundi, kuko si akacu. Dukeneye gukura mu byacu. Ibyacu ni ubupfura. Umunsi waje ukambwira ko nakuze mu bupfura nzababara, nzagushaka undere. Ariko numbwira ko nakuze mu gakiza ntabwo nzababara. Nawe uko nakuze mu gakiza ni kudakuze mu bupfura. Ingeso zawe n'imbuto zawe ziragaragaza ko udakuze. Urarya abapfakazi, urarya imfubyi, urabeshya, urahimba, uri mu myiryane, abana b'abakobwa b'amazi wabo, ababyeyi bararira. Ntabwo uri imfura, ufite ubucakara. Hari bamwe mu bafite amasengero bamaze gukura abana iwabo babatandukanyije n'imiryango yabo, birirwa babakorera. Ibyo ntabwo ari ubupfura. Gukura mu gakiza nkarya imfubyi, nkarya abapfakazi, nkabeshya Imana ikitari cyo, nkayihimbira, nkateranya abantu, nkahora mu mashyari no mu mvururu, nkaba naroretse imbaga, ntabwo nkashaka ko ngaho. Mureba amashyari bagirirana hagati yabo, ntambara zihora hagati yabo. Muzabire mubisome birahari. Kandi ngo nibo bakuze mu gakiza. Ako gakiza kabo niba kajyane. Twebwe Abanyarwanda dukeneye ubupfura bwacu, babureke dukomeze budutunge, dusabane, dusabagire mu bupfura bwacu. U Rwanda rukomeze rube u Rwanda uko rwahoze. Murebe ko umunezero n'amahoro twahoranye bitazagaruka. Nta mwana ukimenya umukuru, kuko nta mukuru, nta tugiye dushirika isoni n'ubwoba, turahangara, tumeze nk'ibyihebe. Ntumenya icyo kuvuga, ntawumenya icyo akwiye kuvuga. Ntabwo twarapfuye mu bitagaragara, mu buzima bw'umuco ntabwo tukihari. Ukatuvuga ngo nguzanye agakiza kahe? Agakiza icyo kadukoreye ni iki? Mukitubwire, mureke tube frank, tuganire. Ni iki kadukoreye? Abagafite imbuto batwerera ni izihe? Tubona ko ari abantu bazima bafite icyo baturusha. Igituma umuco wacu ukomeza kuzira ubusa, ugakuburwa, ugakinirwa hejuru, ukaribatwa,
na nibyo ngo bitwa gakiza tugaseka natwe ni iki kitari kuba twaramaze guhindurirwa tutabizi fura ni hemuka fura ni ibeshya fura ni yiba fura ni yambura fura ni imfura imfura ni yo mana mu muntu no mutima mana tuba tureke baraduhangaye bikabije ubuhanzi buhangara umuco ntabwo aribwo ntibizakunda n'ukuri ntabwo bizakunda ntabwo bizakunda ntabwo bizakunda dukeneye gusenyera umugozi umwe niba ushaka no kwigisha imana ufite iyo nyota y'imana banza wicare neza uhuze n'injyana banza usobanukirwe injyana uburyo zirimo kubyara amahari wubake injyana yo kumenya imana kwawe mu nyungu rusange z'abantu mihigo yuhuye ati mu by'ukuri nanjye ndemeranya na mwarimu ibiturimo n'iby'amadini n'isingizamico y'abandi yaba twabikoraga mu muco wacu byatanga umusaruro ijana ku ijana urebye uko muri China imana bayemera mu muco wabo buddhisme kandi bituma babana neza pe n'ahandi ayo madini akomoka babikora neza kandi bigatanga umusaruro kuko ari ibyabo n'abahanga ariko bataramba atazanaramba mu kinyoma cyabo kinyoma kiratinda ariko buriya ntikiramba.